Amateka yo gusiganwa ku igare mu Rwanda agaragaza ko muri za 80 habaga amasiganwa nka Tour ya Kigali Butare Kanyaru, Tour ya Cyanika Ruhengeri Gisenyi. Mu 1947 hateguwe ikipe y'igihugu yitabaye imikino nyafurika yabereye muri Kenya. Tour di Rwanda ya mbere yabaye mu 1989. Ariko umwaka ari wabanjije he habaye isiganwa ryazengurutse u Rwanda, hashakishwa isiganwa rirerire ryaba mu Rwanda ryitabirwa n'amakipe nka Rwamagana, Huye, Ruhengeri, Sineri Mai. Buri kipe yagaruwe n'abakinnyi batandatu. Nyuma yo gusura Tour di Rwanda mu 1990 ubwo yatangije urugamba rwo kubohora igihugu, havuzwe ko muri isiganwa harimo General Fred Gisa Rwigema, umwe mu bayoboye urugamba rwo kubohoza igihugu. Mparabanyi Faustin watwaye isiganwa avuga ko benshi mu ishyirahamwe batotejwe, abandi barishwemo n'umuyobozi waryo wungirije saa kumi Anselme. Ku nkubitiro muri 90 tukirangiza icyitwa Tour du Rwanda, nibwo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi twafashwe. Twari tumaze iminsi mikeya turangije Tour du Rwanda, turafatwa bamwe twitwa ibyitso, tubazwa ibyo tutazi ngo muri Tour twari turangije harimo nyakwigendera Fred Rwigema, ariko ntabwo twebwe twari tubizi. Kuri wa gatandatu hari ku munsi wa 2026 w'iminsi ijana wo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 hakorwa isiganwa ryo kwibuka bava i Kigali bajya i Rwamagana. Iri siganwa ryaranzwe n'imvura nyinshi kuva i Kigali. Ndiyayimo Ndayisenga Valens w'i Rwamagana mu myitozo mu Busuwisi n'Uwizeyimana Bonaventure Benediction y'i Rubavu wakoze impanuka ari mu myitozo. Kubura byabaciye intege ariko natwe biraduhemukira, kuko yaza kubamo iriya myanya itatu tugashobora kuyifata, kuko yashobora gusigara muri bariya b'inyuma. Ntago bari Butare ntacyo yari gukora, Sineri Mai ntacyo yari gukora, yari gutegereza Rwamagana igakora, kuko bazi ko Rwamagana ari mu mukinnyi ukomeye. Uko niko byahiriye abasore mu Bugoyi, ariko nubwo bohereje babiri imbere barimo Hakuzimana Kamena Gasore Ategeka, abandi babiri ba Rwamagana barimo Tuyishimire Frem na Nizeyimana Omar banze gukuraho, barinda bagiye Rwamagana bari imbere n'ubundi rikiri itsinda ry'abakinnyi bane. Kuba bari kuzenguruka umujyi wa Rwamagana inshuro 9 ku ntera kilometero zisaga 54, Hadi Janvier yatokeshe ku nshuro ya kabiri ariko bafata ku nshuro ya gatatu. Nyuma yo kuzenguruka inshuro ya kane, Hadi yabiyatse agenda wenyine. Hadi avuga ko muri uyu mwanya byamworoheye uko hatambikaga, noneho kuba wenyine mugwa neza cyane mu gukata amakorosi y'i Rwamagana. Hadi Janvier atwaye umwanya wa mbere akoresheje amasaha 2:39 n'amasegonda 6 ku ntera kilometero 101.5. Ntabwo ari ngiye ku giti cyanjye, ni par ekipe. Ekipe yakoze mu by'ukuri ishoboka byose, ngerageza hari hari imbere abakinnyi bacu, ngerageza ko nava mu poroto ngenyine nkajya kubashaka, kubw'amahirwe mba ndabafashe mu kubageraho, ngerageza kugenda ko mfite imbaraga, numva mfite imbaraga nyinshi cyane ku buryo nagenda ngenyine. Mu by'ukuri ntabwo byangoye cyane, bitewe n'uko hano hantu haratambika cyane kandi hatambika ndahashoboye. Ntabwo byari ibintu byoroshye cyane dukora nka ekipe, byari ibintu byoroshye cyane kuri njye n'abandi bakoze. Ukurikije ku ntahantu hari ameze, ryari imvura nyinshi cyane kandi namenyereye kuyikoramo. Uwizeyimana Jean Claude wa Les Amis Sportifs y'i Rwamagana yabaye uwa mbere mu batinji imyaka 2023 akoresheje amasaha 2:41.57. Uwo ni we mukuru w'ikipe y'i Rwamagana mu rugo nta Valens, avuga ko byamugoye kubera kubura kwa Valens. Isiganwa ry'uyu munsi kuri njye ryankomereye kubera yuko twari dufite abakinnyi babiri batari gukina. Urebye rero ya Joseph yakinaga, ariko mu mikinire ye ntabwo yarishimishije bitewe n'uko yararwaye, kandi kuba tudafite Valens ni ibintu byari bikomeye cyane kugira ngo tubashe gukorana dutsinde Gisenyi. Ukini wabo Rene wa Les Amis Sportifs ni wo wayu wa mbere mu wari munsi y'imyaka 18 akoresheje amasaha 2:41.47. Gira ubuntu Jean Ndari kwa Les Amis Sportifs ni mukobwa wayu wa mbere akoresheje isaha 1:35.3 ku ntera kilometero 34.9. Areruya Joseph wari wabaye uwa mbere muri Kivuresi yakinnye arwaye, ariko wa cumi akoresheje amasaha 2:43.48. Mugisha Samuel wa wa gatatu mu Ngimbi avuga ko yamasiganwe kubongera ubumenyi no kumenya aho bagomba kongera ubushobozi, bituma batangira kurota amasiganwa nka Tour du Rwanda mu myaka 2 nabo kuko bataruzuza imyaka nka nyuma y'imyaka 2. Kubera umuntu akina Tour du Rwanda afite imyaka 19, ndabura umwaka umwe, rero ndakeka uwo mwaka umwe nzawugeza ndi ku rwego rushimishije. Kuri njyewe numva byaba byiza ko najya no hanze nkahangana n'abanyamahanga kugira najye mbashe gutera imbere mbarebeyeho ukuntu bagenda babikora. Let's to remember
n'isiganwa rya kabiri mu icumi agize Rwanda Cycling Cup izakurikirwa na shampiyona y'igihugu izaba tariki ya 27/28/2015 Kamena 2015. Tariki ya 27 Kamena hazakinwa isiganwa ry'umuntu ku giti cye kuri Secondary Mountain Individuel, naho tariki ya 28 Kamena bavihuye basoreza i Kigali.